zacya zari zifite urugomo zigafata n'abakobwa ku ngufu ariko sindabona abakagame inkotanyi zadufashe neza tukiri na gishambo cyayo baratuvura bakaduha ibiryo none n'ubu ngubu tukiri nabo ni ukuri Imana ibahe umugisha n'ubu bashoje kuvura uyu munsi kandi ngo bazagaruka ubwo hari icyo wabashinja ibyiza ni iby'ubu ngubu kare kwari twararenganye twaraminagaye wajyaga kwigisha umwana wawe yagira ngo atsinde ikizamini cya leta bakamuhirika ntiyige none ubu ngubu Kagame yajijuye abana bose n'uri hasi nk'uyu nguyu ari mu ntuza muri sogonderi hano hari uko amashuri ya sogonderi tubona ibitaro mbihe byose abasirikari b'ubu ni beza kuko baganira n'abaturage kandi bagatinyura abaturage bakabegera abakera rero umuturage yamubonaga akamuhunga nawe akifatamo inyamaswa imbere y'umuturage bigatuma umuturage muhunga kuba haraje ibitaro n'amashuri bitwegereye turashimira umukuru w'igihugu Paul Kagame watugiriye neza kuko yashatse kuturuhura imisozi yose twagenderagamo abana bajyaga mu mashuri bazamuka imisozi imvura yagwa tugahangayika baba bageze mu rugo nk'abari bujye kwiga nyuma ya saa sita nabwo tukava tuti ntabwo mwagenda kubera imisozi itabatengukira bakaba mu rugo umunsi bagasiba ariko dushimye Paul Kagame watwegereje amashuri ubu ni ukuvuga ngo ahantu ntuye umwana akoresha iminota 15 kugira ngo agere ku ishuri twaribohoye igihugu cyacu kiragaruka urumva kirutaho icya mbere kugahagira Imana kwibohora ni igikorwa gikomeye cyane urabona twajyanye abana abenshi bashiriyeyo abakecuru twari dufite abo barashaje ubu turiho tudafite abagomba kuduha amakuru y'inararibonye ariko hari icyo Imana yakoze Paul Kagame aratugwagwana atugarura mu gihugu cyacu na n'uyu munsi niyo mpamvu turimo tumushima ikigaragaza ko twibohoye umunyarwanda arishira akizana akaryama nta mpungenge akabyuka nta mpungenge agakora imirimo ye nta buretwa ntake rwose ubu nta kibazo turagenda tukishira tukizana mbere kwari turiho nabi pe umwana wawe yagenda ugategereza ngo azagaruka reka atanaboneke ariko ubu ngubu umwana wawe ari kujya hanze mu gihugu angana nk'uyu akongera akagaruka ukamubona n'ubundi kwari twarafukiwe twarabonabonye rwose nicyo kintu nshima perezida Kagame ijana ku ijana tuzongera tumuyongeza nibwo ya myaka 50 dutora Kagame gusa